Tubahaye ikaze kuri Youth Lab. Muri video y'uno munsi twifuje kubereka uburyo ushobora gutegura umureti uryoshye mu buryo bworoshye kandi unagusaba ibikoresho bikeye. Muri no video uraza gusanga ushobora gutegura umureti uryoshye bigusabye amagi, inyanya, poivro, igitunguru, ikaze. Utangira ukaranga ibitunguru ndetse na poivro maze ugategereza bigashya neza. Iyo ibitunguru na poivro bimaze gushya, ushyiramo inyanya nazo ukazikaranga zigashya neza. Iyo inyanya zimaze gushya urazarura ukazishyira ku ruhande ubundi ukoza ipanu neza. Nyuma yo koza ipanu urongera ukayisubiza ku muriro maze ubundi ugakaranga igitunguru neza ugahita ushyiramo amagi umaze kumena warakubise neza. Amagi yamaze gushya uhita ugarura za nyanya ukazisigaho hejuru muri ubu buryo. Nyuma y'akanya gatoya umureti uhiye. Ni byiza cyane ko mu gihe utetse umureti uba uri hafi
wirinda ko wawushiririza kukuroroha. Tubashimiye kuba mwarakomeje gukurikirana YouFlap. Ibuka gukanda subscribe, like ndetse na share kuri bagenzi bawe.